Wow West. Ndonge mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu ubuzima n'abantu. Turacyari kuri ya ngingo y'urukundo twaganiragaho. Twavuze ibice bitatu by'ubushize. Igice cya mbere twavuze by'abantu bibeshyaho mu rukundo, byose biri kuri icano. Igice cya kabiri tuvuga ibiranga urukundo rwa nyarwo. Cya gatatu tuvuga ese ni ryari umuntu aguma mu rukundo cyangwa se akarekura burundu. Dusanga urukundo rwose igihe nta mahoro, ibibazo bikemura wenyine, ari wowe amakosa yose, mbese ari wowe uhora witangira urukundo, utanga imbaraga zidasubizwa. Yego, dusanga igihe urukundo rugusaba kwiyanga, kureka wowe wanyawe, icyo gihe urukundo urarekura. Ariko nanone dusanga urukundo niba mwubahana, wumva ukunzwe, wumvwa kandi ukumva, niba hari ubushake bwo guhinduka, ugasanga umuntu amakosa yego arayakosora, it's okay, kandi ugasanga umuntu agufasha kugera ku nzozi zawe, icyo gihe urukundo rwose aho ngaho ni rumwe baririmba ngo ni nka bombo ushatse waguma. Yes, muri iki gice cya kane turasaganira ese nyuma yo gutandukana n'uwo ukunda, either birashoboka ko ushobora ku breaking up nyuma yo kumva cyangwa se gusesengura ugasanga urukundo urimo nta mususu, ntirusugiye rwose. Ese ni gute wakira nyuma yo gutandukana? Gutandukana biragora cyane, bikavuna umutima, bigashengura, ariko nicyo kintu cya mbere none cyiza kibaho. Aho kugira ngo ujye mu muriro ureba, waguma mu mazi ufitiyemo amahoro. Yego, burya nkuko nababwiye biragora, ariko se wakora iki? Bifata igihe, ariko hano ngiye kubwira ibintu byagufasha. Banza wimve nyine ko utakibirimo. Reba inshuti, umuryango se, ukora ibintu ukunda, wiyiteho, urye neza, uryame, uruhuke, kandi ugerageze ibintu bishyashya. Mbese wivumburemo ibindi bishyashya, wivumburemo wowe ubundi. Nyine yerekana n'umubano nimba yagiye, yes, already yagiye. Ibyo nibyo byiza. Ifokasinga ukure, soma, wiga ubumenyi bushyashya, yes, bizagufasha. Kandi ntabwo umuntu ari kampara. Oya, ntabwo umuntu ari kampara. Hari abantu bumva ko uyu munsi utandukanye. Oya, people come and leave, abantu baraza bakagenda. Nta muntu kampara. Turapanga, ariko Imana niyo ishyira mu bikorwa, kandi Imana irakora nshuti yanjye. Nta muntu kampara. Niba utarwaniye ikintu ushaka, ntukaririre ikintu watakaje. Rero ntago ari uwo mwanya wo kwijajinga. Yes, niba relationship itakunyuze, leave it, yivemo. Yo nta naso wanyu wibyara bwa kabiri. Yego, niba umukenyero udahora n'umwitero wawo, icyo gihe ntago biba bijyanye. Bwira Imana ati nsunika, ndashaka ubuzima wansezeranyije. Ukwiriye ibyiza, ntago ari wowe ukwiriye ibintu bibi. Oya, si wowe ukwiriye kurira, si wowe ukwiriye kubabara. Umva ibiganiro byiza by'isanamitima, wiyubake, usure umuryango wawe, mbese nyine ibintu byose ubihe igihe. Hazaza undi uzaguhoza amarira. Yego, aho kurira ufite ubase kufite, aho kurira ufitwe. Rero nimba relationship itakunyuze, ndumva nta mpamvu yo kwirirwa uyitindamo. Uko uyitindamo niko inzozi zawe zigenda zijya hasi. Rero iyi ibintu bishyashya, uzabona undi ntago uwo nguwo ari we kampara cyane rwose. Yego, kuba mu ntera ya kure cyangwa se uri kure ntabwo byica umubano. Hoya, ariko kutavugana cyane birabatandukanya rwose. Ikintu bita communication. Yes, gerageza ibintu bishyashya, wikunde kurushaho. Ariko nanone apana kuba nka nyirabukorikore bwa nyirakazikoraho, wakubise urushyi ku rutare ngarumva ko rukandika. Wishakira imisumari muri farumasi. Rwose ibyo bizaba nko gushakira imisumari muri farumasi. Rero ifokasingeho, wiyubake, wikunde, ibyo bizatuma umera neza cyane rwose. Muri ubu buzima dushingira ku ntego twiha, ntabwo dushingira ku bantu. Niba umuntu atatuma ugera ku ntego zawe, umushingiraho kubera iki? Kuki umugira umusingi w'ubuzima bwawe? Robert Greene hari igitabo cy'amategeko kitwa 48 Laws of Power. Igitabo cyanditswe n'uwo bita Robert Greene. Mu itegeko rya 25 yavuze ko recreate yourself, ube nyine master of your image. Ni wowe ubwawe wo kwirema, wirememo icyizere, wumve ko ushoboye. Ni wowe nyine, wowe ubwawe uba wowe, wituma undi muntu atuma ubundi. Wireme bundi bushya, bizagufasha gukira. Peace up. Niba kunze kino kiganiro kuri ingingo twaganiriyeho, jya muri comment utubwire se ubundi muri iyi minsi niki kiri gutera depression cyane. Muri iyi minsi abajene benshi bafite depression. Ni iki kintu kiri gutera depression cyane nyuma y'urukundo? Kuko urukundo narwo ruri mu bintu bitera depression. Sinzi niba tubyumva kimwe. Ujye muri comment utubwire, turushaho kungurana ibitekerezo. Utubwire ese muri iyi minsi, ese nawe ubona ko muri iyi minsi ibintu by'inkundo abantu twijandikamo, reka nkoresha iryo jambo, ari byo bituma tugira agahinda gakabije, biri gutera depression. Yes cyane rwose. Uza ku isi ntacyo ufite,
uguharanira kugira ukava ku isi n'ubundi ntacyo utwaye. Rero ntukime ihe umuntu ntakagutere stress. Oya aba wowe ubwawe kuko urashoboye. Burya ngo amaboko atanga aruta iminwa isenga. Ntabwo ari ku munwa gusa, niba nta bikorwa leave it. Hari shitanje yambwiye ngo ariko ngo burya ngo ujye ubibona ukuntu kumara igihe kirekire nta bakubwira ko agukunda ibiterebere byo mu maso. Numva naseze cyane ariko nibaza aho bihuriye bisa naho bincanze ukuntu. Niba wowe ngenda cyari waho ushobora kwemera kubaho nabi, kubaho neza mu gasuzugo, ntukarishe turufu yawe ibyondi. Ukwiriye ibyiza nta kwiriye ibibi. Rero ba wowe niba relationship nta cyiza uri kwikuramo itari kugufasha kugera ku nzozi zawe, katira shaka ikintu ukora kigukuza. Yego burya gora wigereranya n'abandi bigabanya ubushobozi wifitemo bukurema ibyawe. Guha umwanya ibyo ukora ndetse ugashaka uko wabinoza kurushaho bituma iterambere ryawe rishoboka ndetse rikanasobanuka kurushaho. Utazahagana n'igihe agomba kugererayo amenye imbaraga akeneye gushyira urugenda ko sibyo. Rero gerageza kuba wowe. Niba nta musaruro wihinga kandi ibintu byose byubitega igihe kizabisobanura cyane rwose. Kwakira iswa byanze bikunze uzahura n'uwawe wanyawe ukuba uguha agaciro umwe ugushyira mu nzozi ze z'ubuzima bwe. Nakoze cyane kuri iki kiganiro ubuzima n'abantu. Niba wagikunze kandi subscribe usangiza abandi ko nukuri nubwo ari ukuri kubabaza ariko kurakiza. Yari beterwema nk'ibisanzwe Professor wacu. Tumwifuriza no guhirwa Nyagasani abarindi byago abagurira imbago. Ndabakunda cyane.